Ndangije ndi hano kuri Kahundwa, niho ndi jenyine. Abandi bakecuru tungana barigendeye, namwe murabunga aho abana baratugenda, bamwe nkabamenya, abandi bakanibwira, ariko nkamenya basi. None n'ijwi rimaze kungenda, ni guhamagara umwana hanze ngo aze ansingirize inkwi nshire mu ziko, hakaba hambwira ngo kaka, ngo noneho wigonyere mu burengete, ngo amaze ushire imbeho, ngo ariko ureke gukomeza utazosha. Nkababwira ntese amaguru nzoyakura ahari nyavumbike mu muriro? Ntibaga bakishimaga ngo mfite ubwenge. Nayo niyo yanje, ndabatahije mwese data, abana bariyo banyibuka, naje nkabibuka, n'ingo z'ababyeyi bajanye abana n'abandi babyariweyo, ndabaramukije cyane, nubwo ntabazi, nubwo ntabaruzi, ndabatahije, ndabatahije. Imana nikunda, namba namwe mugira amasezerano yo kuzogaruka, simbizi namba ayo masezerano aba ino honyine, simbizi, ariko ku bayisenga bose nta gihe Imana itoyabashitsaho. Ndabatahije mu izina rya Yesu, amen.